n'abiganjemo abo mu kagari ka Bitabo, umurenge wa Mwogo, mu karere ka Bugesera. Bavuga ko babangamiwe na serivisi mbi zirangamimerere bahabwa na Mukandahiro zishinzwe. Abaganiriye na TV na Radio One mu buhamya bwabo, hari abavuga ko bamaze amezi abiri biruka kuri serivisi zo kwandikisha abana babo batanditswe nyuma yo kuvuka. Biri gukorwa kuri ubu ngo kubona serivisi z'ubuvuzi bikunde. Tushaka inomero zino awe zino nomero ariko akaza abana kugira ngo abana bajye babona uko bavurwa. Ikibazo ngira nk'ubu mperuka ugiye nagire saa 8:50 nayo ngeze ku murenge za nijoro. Tuba twicayeyo dutegereje abantu batubwira yuko icyangombwa ari cyo kirango umunyarwanda. Wa rero wagenda ukagenda ukajya kwaka ibyangombwa kandi ari cy'ubuyobozi bugusaba. Wanze ukagenda ukabwirwa nabi, urumva aba ari ikibazo. Bisaba kuzinduka ukicarayo, ubwo baza batanga nomero, wenda ugafata akanomero ka mbere, ubwo akaza yaba nakoze yakurira abantu babiri batatu atinda atahe. Nimutahe. Aba babyeyi bifuza ko byakurikiranwa agategekwa kwisubiraho, kuko biri kubagiraho ingaruka z'uko abana babo bashobora kubura ubuzima kujya kugura imiti muri farumasi, kandi baratanze ubwisungane mu kwivuza, ndetse barambiwe kugenda amajoro bajya gufata imyanya ya hafi ngo bakunde bahabwe serivisi. Kuva iyo serivisi yatangira twatangiranye nayo, n'ubu ngiye sibarankorera kandi njya ku murenge buri gihe. Nk'umwana uba udafite iyo tini namba, uwo mwana kujya kumuvuza bitubera ikibazo, nkatwe tw'ababyeyi tukajya kuvuza muri farumasi kandi twaratanze mituweli. Urugero ni umwana ubwo ngubwo uba udafite ikarita. Arabatabwira ati abantu bafite abana babuze nimufotoze amarangamuntu yanyu n'ipande mwakingirijeho abana, ubundi tuzabakorana. Nanyi saa twarategereje twarabibuze. Eta sivile ntago akora neza, ngenda bibabwiye. Ariko guhora ngenda buri munsi nimba n'akazi kaba kamubanye kenshi, wenda bamwongerera abandi bakozi ariko akadukorera serivisi tuba dukeneye. Kwakira abamuganye akabakorera ku gihe nk'uko abishinzwe. Mu kiganiro atifuje ko yafata amajwi cyangwa amashusho na TV na Radio One, Mukandahiro ushinzwe irangamimerere mu murenge wa Mwogo, yavuze ko impamvu ibitera ari abana batinze kubarurwa ari benshi, bigoye kubahera rimwe serivisi nk'uko babyifuza, kandi abagomba kubihuza n'izindi nshingano. Ni mu gihe umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mwogo, Bwana Mushenyi Innocent, avuga ko iki kibazo atarakizi ariko agiye kubikurikirana akamenya iby'aya makuru, ndetse abaturage barahabwa serivisi nziza nk'uburenganzira bwabo. Icyo twagikurikirana, ariko byumvikane ko umuntu yaje gushaka serivisi akenshi yisobanurira ibisabwa ntuyibone, byanga bikunze ntago umuntu ashobora kuba yabyakira neza. Cyo kuba wenda yaba yababwira nabi, icyo ni ikintu turibuze gukurikirana kugira ngo tumenye niba ari byo. Ariko iyi ni serivisi ishakwa n'abaturage, natwe niyo mpamvu twashyizemo imbaraga kugira ngo tubafashe, ariko tubafashirize aho batuye badakoze urugendo rwo kuza hano, kandi n'ubu ngubu birakorwa, turabikora buri munsi. Ni kenshi bamwe mu bari mu nzego z'ibanze batungwa agatoki n'abaturage ko batabaha serivisi nziza, ugasanga uko gusiragira kugira ingaruka zitari nziza ku mibereho myiza y'umuturage. Nubwo bimeze bityo ariko, izi nzego ntizihwema kugirwa inama zo gushyira umuturage ku isonga aherebwa serivisi nziza ku gihe, nka kimwe mu bigomba gushingirwaho iterambere rye. Irwa Isengwe, TV One.